mwahinduka mugashigikira umuhungu wanyu nje ndagenda nyajyanye niba atari ibyo agumane kiriya gihano ushaka rero wampa imbabazi rwa karesi uretse gatoya mushaka nimero za muganga umusore twumvikanye tukumvikana ko tugomba kubana nkamuha amafaranga bikarangira agiye akarongora undi kubera iki ndavuga nti nanje reka mugendere naje ngeze ahangaha nsanga umusore koko igihano nasabye nicyo bamuhaye ariko imuhaye ni bande ni muganga noherereje amafaranga ubwo iwabo bashatse ubwumvikane banyemerera ko bagomba kumpa miliyoni 4 papa we muzehe ubwo ni data bukwe niko nabivuga agomba kumpa miliyoni 4. Yes, nyuma yo kuganira n'abana baturage bagiye batandukanye tugize amahirwe tubona umusaza ubyara uyu muvandimwe wakoze aya mabara yo gushaka kwigarurira amafaranga y'umwana w'umukobwa murya muri menge mwabasore mwe. Tubonye muzehe tugiye kumusuza tumubaze uko yitwa tunamubaze ese ibi bintu byagenze bitemuze muraho neza muriho babita Marata mwana wanje witwa nde rero nitwa Ruvugunde Emmanuel yego abereye hano warubizi byagenze bite muri makeye ibintu nari mbizi ariko nabonye umukobwa aza gusura umuhungu wanje bigeze aho bafatanya kubaka inzu yego nzi ko umukobwa ari wazazana bigeze aho ngiye kubona mbona azanye undi bwo mpagurutse mbonye abantu benshi cyane ubwo ndahaguruka ndashungera ndareba ubwo bigeze aho nsanga umuhungu wanje ari hejuru y'inzu ari kubaka iko rero muri icyo gihe inzoka zitazimurirana cyane niko turi kubireba ariko n'ubundi iyi nzu iracyubakwa uko bigaragara ubundi iyi nzu ni yande hagati y'umukobwa ndetse y'umuhungu wanje umukobwa batetanaga rero akaba yitwa Sandrine ubwo bigeze aho aramwaga azana undi azanye n'ubwo bigenda guco rero sinamye ko byahereye ibijyanye no kuba barimo basobanura abaturage ko ndetse n'uyu mwana w'umukobwa bavuga ko amafaranga yubatse inzu arayo umukobwa we yizaniye akaza kubaka hano afasha umusore kugira ngo bayibanemo abaturage bavuga yuko ayo mafaranga yubatse inzu kandi amafaranga y'uwo mukobwa witwa Sandrine ayaho umuhungu wanje nawe urabizi ko ari naje ndabizi n'abaturage barabizi yego amafaranga yubatse inzu ntabwo ari umuhungu wawe nayo umukobwa nayo umukobwa witwa Sandrine ibyo nabyumvishe mbitara mu makuru hanyuma ibijyanye no kuba umubare we ari kuvuga ko yaba ari amafaranga menshi ni nkangahe kuba bayitaranyije amafaranga umusore amubwira by'amafaranga numvise ari kuvuga ngo ni miliyoni 4 zishobora kuyirangiza asigaye bakayitaha bakayijamo bigezeho rero aramuhinduka azana undi ubu rero niyo nduru iri ahangaha sinzi niba twakubaza ku bijyanye n'uko byagenze ese ibijyanye no kurira hejuru ya kwibati n'inzoka azambaye kuriya byo hari icyo biziho inzoka yaruri yaje hejuru tujya kubona mbona zimuriho hejuru ngo bigeze aho ntabaza abaturage baraza barashungera barareba yego umuze wari uvuze uti rwose ibintu byabaye nawe ntuzi iyo biva niyo bijya ariko se biraguma gutya ese ko umukobwa arimo aravuga ngo amafaranga ye arayakeneye cyangwa se umukobwa mwatanze asohoke mu nzu noneho waba ari ujyamo ibintu urabikora ute nk'umusaza mfite urutoki hano bona aka kanya mvugira none nca kugira ngo mpatange amafaranga uwo mukobwa agaboneke kura kuko nawe agiye kuza turamusubize umuhungu wanje bwasubire mu bundi buzima bushasha bivuze ngo uragurisha isambu yawe ubona amafaranga dore ngiye ni rutoki ndayitanga pe amafaranga aboneke ngasubize yego miliyoni 4 numva miliyoni 4 banciye ndazisubiza bona aka kanya yego wahita ubwira cyangwa se ukagira iyihe nama urubyiruko rugira gutya bakarya amafaranga ya bagenzi babo babajijisha ngo bazabana nyuma akifatira undi inama waba ubwo inama naba hari abasore bubu ubuntu kuja baritonda gupfa kuyara amafaranga y'abakobwa yego nkuko urabanje nkuko bimubayeho cyo kintu nababwira naje barapfa gushikira amafaranga y'abakobwa
Right now turi aho bita Ikibungo, ni mu karere ka Ngoma niba ntibeshye, habereye ibikorwa bidasanzwe bijyanye n'inkuru itangaje. Twakomeje kubereka ibintu byinshi cyane mu mashusho twagiye dufata. Turi kumwe n'umudamu hano batubwiye ko yagize atya agateretana n'umusore, nyamusore akajya amubwira ati ariko rero buriya twubake akazu tuzabamo, ariko urajya umpa ku gafaranga. Amafaranga aramuhereza, maze amaze kuyamuha umusore yibengukira undi mukobwa. Umukobwa n'uyu nguyu turaje tuganire ikiganiro gifatika. Muraho neza? Muraho. Witwa nde rero? Ngewe banyita Sandrine. Bo ura musore uko twamenyanye, ngewe twaramenyanye mu bundi buzima, ariko ngewe mfite amafaranga. Yego. Naracuruzaga ndi n'umucuruzi, mfite papeteri. Yego. Ubwo birarangira umusore araza muhana akazi, ariko nyuma tuza guteretana. Noneho nkajya nkora nkamuha amafaranga, naho kumba umusore ari kugenda akiyubakira iwabo sinkamenye byari ibyo. Nyuma yaho yuko amafaranga abona ko hari ukuntu ngiye bitangiye kugenda, aragenda yubaka iwabo. Amaze kubaka iwabo ahita arongora undi mugore. Arongora undi mugore mu mafaranga? Noneho arongoye, nyuma nza kumenya amakuru ko yarongoye ariko mu mafaranga yanjye. Ubwo byararangiye birangira, ariko nyuma yaho ndavuga nti umusore twumvikanye, tukumvikana ko tugomba kubana, nkamuha amafaranga, bikarangira agiye akarongora undi kubera iki, ndavuga nti nanje reka mugendere. Umuntu inshuro ya mbere andangira umuvuzi gakondo, ariko kubera ko uyu munsi hari abantu babavuzi gakondo uha amafaranga utamubona, akanga kuhagera, nyuma yaho akayakurya, ndatinya. Undi muntu sinzi ukuntu yasanze icyo kiganiro tugifite, ariko mfite ikibazo, uri kumva nari mfite ikibazo. Abampaye nimero y'umundi muvuzi gakondo, ndamuhamagara. Muhamagaye anca amafaranga 100 n'igiceri cya 20. Nyuma ntinya kuyohereza. Kamera mabereke hejuru y'inzu ibiri kuhabera. Ntinya kuyohereza. Ariko ndangije ndavuga nti ariko reka nyohereze. Ngewe nihamagarira uwo muvuzi gakondo, turavugana, tumaze kuvugana, arambwa ati shiraho amafaranga 100 n'igiceri cya 20. Kwereke wa musore wawe niba ari n'umugabo wawe, mukwereke koko uko yakabivuze. Nundi muntu zatekereza kugira ngo arya amafaranga y'abandi, adashoboye gutunga umugore, bizamubanira ikibazo. Reka tujye kubijyanye biri kubera hano ubu tuvugana. Tugera hano dusanga hejuru y'ibati hari umupapa, niba ari umupapa niba ari umusore simbizi. Nabirebaga ndi ku ruhande hari andaje ngewe no kubireba mbyereke n'abantu live. Wambaye inzoka mwizosi zirenga zingahe sinabaze, ntago ndabireba neza. Biriya ni ibiki ubu? Na nubundi ntabwo nta cyarabona, nta kintu yari yabona. Bira ni ibyo ubonesheje amaso yawe, gusa abavuzi gakondo barahari. Ubwo rero ubwo ushaka kuvuga ko hano kuba wahaje gutya ibijyanye no kuba umuntu ari hejuru y'amabati kuriya, ubundi wakoresheje iyo tekinike? Ngewe ikintu cyatumye ikizere kiza, muganga nahamagaye ubwe niwe wambwiye ati genda ahantu umusore yubatse. Urasa niho hano dore amazu yubatse ngaya, nimba muyabona dore ngaya. None harambwira ati genda aho umusore yubatse, amafaranga watanze hano andi uzayampa ari uko umaze kubona ibyawe. Amafaranga watanze, genda aho umusore yubatse, urasanga uwo musore koko urahamusanga n'ibihano namuhaye. Ndaza niko kuza gutya, ariko kugira ngo nzi Chokora Imana ni nziza na nubundi. Naje ngeze ahangaha nsanga umusore koko igihano nasabye nicyo bamuhaye. Ariko imuhaye ni bande? Ni muganga. Muganga noherereje amafaranga.